Nta mpamvu yo gutinda rero, twikomereza. Bimeze bite? Byifashe bite? Byitinyirizo sankarazo songo nakurinde umunota kundi ya nigarukiye. Alright, aho twatugarukiye aho batubwira bati: "Ese birakushoboka ko urukundo nyarwo rwakwica?" Ati: "Ntibikabe." Meze bite? Kurikira unarebe amaso kuri kare yawe yitinye n'izo sankarazo nigarukiye abene. Ariko ubundi nta mpamvu yo kwivuga, erega ndakora ibikorwa bikivugira. Amafaranga, ariko amafaranga, iyo navuze amafaranga ujye umenya ko ndi mu mwenda. Wowe utaraba amafaranga yanjye, ntukarye ngo ibiryo bimirike, ujye ukorwa n'isoni n'ikimwaro. Kuri bagasobanuye Sankara yakoze mukorwa n'isoni n'ikimwaro. Turi intare y'ingore, amafaranga yanje uzi ko the one of us niyo tureba. Mbese bityo turareba ibibazo ntabwo rero kadutangire, rero katwitangirire. Ntibwatinze, abari hakuno bose barareba ibibaye, bose barareba ibibaye. Ni agapfukamunwa, ibibaye ni agapfukamunwa, karabaye. Sinzi ibibaye mwaba mwe, ni agapfukamunwa, ni akumiro, ni agahumamunwa. Urumva umukobwa yararebye umusore afite umutima ukomeye, ni nk'umutima wanjye umunsi ukomeze kano kazi. Si ko bana muto ntanabireka ubundi. Kazungu ubwo yacuruzaga amagi byamubuzaga kubaho. Hi! Uriya muri mumwima amafaranga ajya gucuruza amagi bizamubuza kubaho. Imbira. Nari ingore haradusubiramo y'amagambo: si urukundo rwa nyarwo birashobora ko rwakwica? Oya, ntibikabe. Urukundo ngo burya ngo rujya ruhindura ikiremwa muntu, ruragihindura. Burya ngo muri iyi si abo twari kumwe cyangwa kimwe abo twaranye Ve söndü geride kalanların intikam ateşi. Kandi ngo urumuri Değer sevdim. ushaka guhura ntabwo rujya ruzima. Dönmeseler diğer yoldan. Aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan. Niyo magambo asubirwamo. Muze yararize mwana wanjye. Hey! Uzaba warijije umusaza, ujye umenya ko ufite imikasiro shaho. Uriza umusaza ufite imikasiro n'umuvumo, ni nk'uwandiza imikasiro yagira shaho. Kuriza umuntu nkanjye w'umusaza w'irikambwe waba ufite imikasiro cyangwa kunyamburukanya amafaranga yanjye. Abantu banyambuye mfite gahunda yo kubarogesha ubuyagara, ukajya urara wishimagura. Hariho n'abanyambura ugatuza ukanarya ja kuva biramirika murambabaza ya bimeze bikiriye kukina. Rebe biraherera amaso kuri yawe. Ntibwatinze, nyiramwiza ari gupfitiza ya shyiramo akunyu, akunyu kabe gakeya, ubundi ibintu biryohe bibe fresh. Ibintu bimeze bite kugira rebe rero? Kumba ari gupigira utwo kurya, hari uwaje do dore ngo nare y'ingore aravayo, nare y'ingore. Ariko niba umunyu wakose, ariko mva Aisha. Bu konakta kurallar Ese bitewe n'ibintu bikorwa muri iyi nyubako durduk yere koy. utangiye kwitwara nk'aho utagendera ku mategeko yo muri iyi nyubako? Utangiye kwica amategeko. Gecenin bu saatinde sanki kendi evindeymiş Yabaye amasaha gibi. birasa nkaho bitangiye gutuma wumva utuje, ukitwara nk'aho ahangaha ari iwawe. Böyle bir rahat. Ukiyumva ko ahangaha ari iwawe. Asalet verilmiş bir nimettir. İnsanı takdim eder. Gusa byaba byiza ugendeye kuri gakondo yacu. Seni yetiştiren anne babaya ne demeli bilmiyorum. Nta nubwo nzi iby'iki n'ababyeyi bawe uburyo bakurizemo, uburyo bawukujijemo. Doğrusu. Urumva ni ukuri wa mukobwa, ni ukuri ndababaye cyane. Sana verdikleri terbiye biraz kifayetsiz kalmış. Ama sana bir tavsiyem var. Gusa inama nakugira ni iyi: Olduğun süre boyunca mu gihe uri muri iyi nyubako Sancakzade ailesinin asaletinden, wowe ukora buri kimwe cyose ugendeye ku buryo umuryango wacu nezaketinden nasip wakazari, muri make ugendere ku muco wacu. yararı olacak. Yoksa Niyo nama nakugira. gittiğin her yerde hem aileni hem de bizi utandırırsın. Anlatabildim mi? Ni ibyo nagusobanuriraga. Acıkınca yemek Ese niba umuntu ashonje yemenin asar akaza gutukanya two kurya, aba yishe amategeko y'umuryango. Annemi de babamı da kaybettim. Niba ugira ngo umenye iby'ikintu na papa na mama barapfuye. Kendi kendime büyüdüm yani. Mu bwana bwanjye nakuze nireze. Hiçbir şekilde ölmüş Ntabari hafi yanjye. bir şey söylemeye hak Ni ababyeyi, kandi nta n'uburenganzira ufite bwo kuvuga ku babyeyi banjye nuko bamaze. Kandi unyemereye nagenda, unyemereye nacomoka. Bimeze bite? Unyemereye naba nicomokeye, nta kindi cyo ku ruhande. Baba günaydın, hayırdır? Günaydın. Günaydın. Dönürlerimiz geldi. Waramutse, turakaza neza. Abari hakuno baje bari bapanze ngo mu gitondo baraza guhura. Hoş bulduk Azade. Murakaza neza, ntare y'ingorane abayikaza. Murakaza, murakaza. Mu gitondo kare kare baje gusanga ifunguro rya mu gitondo nk'uko babivuze. Hoş geldin kızım. Hoş geldin Hüseyin. Murakaza neza, urakaza neza Hussein. Hüseyin. Hussein. Hoş bulduk. Urakoze cyane muzehe, yitoze cyane shaho, ashaka kubera umukobwa we yonyine, niyo mpamvu yonyine. Sizi sofraya alalım lütfen. Imeza yateguwe, tujye gusangira agafunguro ka mu gitondo. Sinan, Sinan. senin geleceklerine haberin var mıydı? Anne Sinabizi barabagira muri uko bazi. sizin hakikaten aklım almıyor Tuza. benim. Nanjye sinibaza ibintu muri make mama ari gukora arasifa. Bunlar. Kezban'ı uyandır demiştim. Anne ne yapıyorsun sen? Gira bajye kubakangura, mama urakora ibiki? Ha? Ferit o kızla evlendi. Abana Fredi. Kız ayıp değil. We n'umugore bararyamye, bajye kubakangura, abandi turakiryamira. Ne diyorsam onu yap. Sinane kuri ibyo mvuze. Adem Madamu, madamu. değil, Ferit'i çok üzecek. Fredi nabona bino bintu ntabwo araza kwishima, ibintu upanze kuzana aha ngaha, bantu dufitanye ibibazo. Buyurun lütfen. Byamuha hakuno byose aba ari agapangu k'iyo niwe wabikoze. Misafirlerimiz varmış, hiç haber None ugeze dufite abashyitsi, kuki mutatubwiye ko dufite abashyitsi? den değil miyiz? Yo. Özel bir mesele Vedia. Dufite abashyitsi. Başka zaman. Ikindi gihe uzabimenyeshwa. Öyle mi? Hoş geldiniz Hüseyin abici. Urakatse neza Hussein. Nasılsınız ablacığım? Hande. Nawe Zumrutu, nawe Hande. Afiyet olsun. Reka muryoherwe, ifunguro ribaryohere, ribagere ku mutima. Belanı mı arıyorsun Yaman? Spider basmışsın. Birasa ngo mana, muze muri mu byago mana. Önüne koyacaklar zaten biliyorsun. Onlar beni kapının önüne koymadı. Wowe nari mbizi ko bazanyirukana igihe kimwe. Ben kendimi Nafashe umwanzuro wo kugira ngo nirukane mbere yuko banyirukana. Yarınımı hazırlamam lazım. Niyo mpamvu kugira ngo nigure ahazaza hanjye wana. Ki yarın var. Kandi nabonye ko kugira ahazaza hanjye nigeze gukorana nawe. Yeah, ndabikunze sha. Abi. Muvandi. Şimdi lojistik sende. Niteguye ko nakora kiriya kintu cyose. İstersen yaparım. Wampa ngo ngure nagikora. Eh? Ah. Sasa ni kadahumeka to. Umugabo ntabwo ahumeka, ahumeka umwuka muke cyane, areba hakurya akadahumeka. Ah, urebye rero amani. Benim ufak bir işim var. Hari ikintu ngira ngo nkorere. Siz benimle Gusa konuşursunuz tamam mı? dukeneye kugira ngo tuze kuba tukiganireho neza, tubiganireho tubyemeze, sibyo? Hari ikintu ngira ngo uze kunkorera, gusa turaza kuza kukiganiraho twitonze. Kadahumeka aracumuka, umugabo nawe aratuje cyane. Dore kadahumeka, humeka umwuka muke cyane, wagira ntabwo ahumeka, arafunze umunwa. Aman Amani. unutma. Ntibibagirwe ikintu kimwe. Gösterişen büyük düşman. Uramutse ukoze ikosa rito cyane, waba umwanzi wanjye w'akataraboneka, nta kosa. Gayet ol. Witonde. Akıllıyım. Menya ko ndi umunyabwenge kurusha abandi bose. Kosa rito cyane, waba umwanzi wanjye uruta abandi bose. Hey! Ah, agiye gukorana n'abandi ku rundi ruhande, kandi ngufitiye akazi, akazi ngufitiye ni akazi kadasanzwe, turaza kuza kukaganiraho. Nta kintu cyo kuhande rero, ibaze nawe rero, ibaze nawe, tugaruke hakuno Hussein. Için özel bir tatlı yaptırdım. Kahveyle yeriz. Urebye. Her zaman çok düşüncelisindir. Turabashimiye cyane, mwaduteguriye cyane kiriya kintu cyose hakuno, ni ukuri muri agatangaza, turishimye cyane. Bugün güzel bir haber aldım. Ah, bafite amakuru meza. Otel için bir arsa Urebye. imar izni çıkmış. Ya hoteli aka kanya twaguze, ubu dufite iki? Dufite impapuro zayo. Gözünüz aydın. Félicitations, félicitations, congratulation. Yabaze icyo avuga. Bizi buraya niye çağırdınız? Turibaze impamvu mwadutumiye aha ngaha. Yoksa konuşacak. Icyo mwatumiye duze dusangire mu gitondo, niyo mpamvu. Gel. Gitondo cyiza. Bandi bavayo, bavayo sasa. Ha, wemera umuntu ugiye kwaka aha ngaha. Kundebere mu rugekwa ahangaha. Hoş geldiniz oğlum. Turakaza neza mwana wanjye, fata ibyiciro byawe bana ba. Ferit oğlum, geçin oturun. Hadi kahvaltı edelim. Ferit, fata ibyiciro tubanze dufungure ifunguro rya mu gitondo dusangire. Baba. Papa, urakoze. Ama biz müsaadenizi isteyelim. Gusa ariko mutwemereye twagenda. Bugün dışarıda kahvaltı Nasezeranyije umugore wanjye Aisha da. ko turaza gusangira ifunguro rya mu gitondo hanze y'urugo. Öyle şey oğlum. Ntabwo wabikora mwana wanjye. Bak misafir Ko dufite abashyitsi. ayıp olur. Sibyo mwana wa? Peki. O zaman 5 dakika. Okay, narebe ko twishyire mu tujya kuri yonyine. Bize ayıp olmasın. Kugira ngo tutanga abashyitsi batabona ko twabasusuguye, iminota 5 yonyine tuducomoka hakuno we na Aisha. Sasa hadi nawe byose yabiresha amaso yiwe. Ben kalkacaksınız. Ben söze gireyim. Sasa aka kanya umwana wanjye kugira wicaye ku meza. Sadaki her- Reka nase ku ntego. Neredeyse Urabona twembi avucunun içi twicaye hakuno ku meza nk'abantu dusanzwe tuziranye. görmüyoruz. Gusa ariko hari umuntu umwe tutazi. Da Ayşe Hanım. Ariwe Aisha, tutazi ngo tuzi uwo ari we. Da Ayşe Hanım'la ilgili Muri make naje gukora iperereza ho gato cyane küçük bir ku byerekeye Aisha. Belki bu evliliğin iç yüzünü bize Mbere yuko mbabwira Aisha uwo ari we, hem misafir ese watwibwira Aisha? Kesmeyeyim Azade Hanım. Ntabwo nshaka kubona n'ubundi mu cyo kibiryo birenze niba ari icyo uzi. Diyorsanız. Niyo bababwira narayingore, niyo bababwira. İki problem bizi hiç Ariko n'ubundi ni ikibazo kiri hagati yanyu. ilgilendirmez. Ibyo ntabwo bitureba, ni ibibazo biri hagati yanyu nk'umuryango, ni ibibazo biri hagati yanyu wowe n'umukazana bawe. Sonra kendi aranızda halledin bunları. Ibyo ntabwo bitureba. Bir tane gelinim var. Hasani. Hüseyin. Hussein, hari ikibazo mfite. O da Hande. Mfite umukazana umwe, ari umwe wenyine, ari we Hande. Diğeri emanetçi. Ni niyo mpamvu nabahamagaye. De- Umukazana nemera ni umwe, ni Hande. Birliklerini de Abandi ntabwo tubaje. olarak bilmiyoruz. Ni mariage ya Fiti yakoze mu buryo butunguye cyane, ntabwo nyemera. Hande Hande niwe nemera. ben genel olarak neler olduğunu biliyorum. Ama bir de Ibyabaye byose byo bidutunguye. senden duyalım. Ariko mbere ya byose Neden Ferit karım diye bu nshaka kuba namenya impamvu kızı getirdi düğüne? Firiti yazanye undi mukobwa kuri mariage yawe. Mbwira impamvu Handi, mbwira impamvu. Karabaye, Handi avuga impamvu. Karabaye ha muzedo na muzehe ntabyo, muzehe Hussein Hassan. Ben tam olarak ne biliyorsunuz? Ntabwo mbizi ngewe. Ne? Mama, nshaka kumenya impamvu. Han Mbazanye. Ayşe Handi mesajlaşırken gördü. yabonye nabaga SMS zanjye nagireka n'umugore wanjye turi kumwe aka kanya. Sonra birlikte Ubwo nyine bituma dutongana, turashwana. Rero ni ibyo ngibyo twapfuye, twabonaga nahandikira n'undi mukobwa, twandikiranye SMS, icyo twapfuye uri hakuno arabizi, si umuntu azi ibyabaye. Hey! Ferit uzat Ferit. şu meseleyi çöz. Witegeka kumbeshya, ntako ntabwo ari akabazo katuma utandukana nawe, ntabwo ari ikibazo gishobora kuba cyaba. Bitti mi anne? Mama. Bitecek. Az kaldı. Ibyo ntabwo nabyitaho. Oğlumun üniversitede tanıştık dediği bu kız üniversite terk. Hem de Ferit'ten yıllar sonra. Ntabwo nibwira uwo mukobwa mwahuye umwanya muto cyane Kafelerde getir ku buryo mwahita mubana iminsi mike cyane. gezdirerek hayatını kazanan Umukobwa namaze kuba nakora iperereza ngo amenye yuko kimsesiz ari umukobwa wiyororera imbwa, akirorera imwimbweti. Sadece. Ah bu arada niyetini Umukobwa w'umuseriveri mu buresitora bwa feke. henüz bilmiyoruz. Ntabwo nibaza impamvu Ferit mi onu kandırdı? Ferit yaba yaramuhisemo ako kanya. Ferit'i kandırdı. Ntabwo turamenya impamvu, ariko uwo mukobwa muri make ni umuseriveri yororera ibintu by'ibibwa, ibintu byaho gusa, ntacyo ari cyo. Belki Ayşe Hanım bize anlatır. Ariko niba nibeshye basi Aisha yatubwira. Alın terimle para kazandım Kuko uvuze ukuri nkura amafaranga ku giti cyanjye. doğrudur Azade Hanım. O zaman Ferit bize bu hikayenin aslı astarı ne anlatsın bakalım. Rero nibwira ko umwana wanjye Ferit wamugize impumyi kuba atamenya ibyaba. Biri olsaydı öncelikle annen olarak ben bilirdim. Sonra da Hande ile olan meselenizi konuşalım, çözelim ve şu olay bitsin. Artık tatlıya bağlayalım. Ndi hano kugira ngo tubiganireho nka famille, turi ukuntu hagati y'ahandi na Ferit bakongera bakiyunga. Bağlayalım anne. Mesele Mama, nafashe umwanzuro. buraya kadar geldiyse Gusa ngira ikintu nkubwira ni kimwe. ne açık yüreklilikle anlatayım. Iby'urukundo rwanjye na Aisha. Öncelikle Hande'den özür diliyorum. Ubwa mbere, Kusuruma bakma. mbere ya byose ngira icyo mvuga, nabanza nsaba imbabazi Handi. Sana Handi, haksızlık ettim. umbabarire. Ah şöyle Ferit. Mwana wanjye, utangiye kuvuga neza. Bose barareba, bahanze amaso mama. İyi gibi araştırmışsın ama duygular eksik kalmış. Ese mama, ibyo mushobora kuba mukuru byatuma mwana ujya ugubwa nabi kurushaho. Hande'den özür dilememin sebebi Afiye gibi araştırmış Byatuma ugubwa nabi kurushaho duygular eksik kalmış. uramutse ubimenye. Hande'den özür dilememin sebebi şu. Ese waba uzi impamvu musabye imbabazi Handi? Waba uzi impamvu musabye imbabazi? Ben kalbimde Ayşe Kubera ko beslerken igihe niyumvagamo urukundo rwa Ayisha, Hande ile evlilik kararı aldım. nkahitamo kumwimariya. Icyo gihe Handi yarantegereje, niryo kosa nakoze. Nkasanga ari babiri bantegereje, niryo kosa nakoze. Yeah. Kosa nakoze ni uko Andi yarantegereje nawe. Haksızlık ettim. Gusa ariko Ben Ayşe'ye aşığım. ntabwo mfite kubivuga kubera ko aka kanya ndi mu rukundo na Ayisha. Bitir şu oyunu, uzatma. Imikino yawe irarangiye, ndabizi, ni imikino iri hagati yawe na Ayisha. Devam edeceksin buna. Ese iyo mikino yo gukina na Ayisha izarangira ryari? Ken ne zaman bitecek? Ni ryari uburakari bufite buzarangira? Ne kadar sürecek? Ni ryari we na Ayisha imikino yanyu mwapanze izarangira? Benden intikam almak için aşk masalı uydurma. Kızım ne Kandi namwe gore urukundo rwanjye hagati yanyu nawe gore urukinisha. Sakin ol. Uruhorera, tuza. Aşk olacak. Hadi. Hadi kalk kızım. Mwana wa, tugende, ibintu ntabwo bitureba. Papa babaretse kwendelea, papa ubutuje viye butwashe gake. Ayşe. Ayisha. Nesine aşık olacak dediğin o kızla ben bir kazada tanıştım. Muri make, mbere yuko ngwa mu rukundo rwanjye na Ayisha, Bir köpeğe çarptım. ni impanuka yaduhuje, nagonze imbwa yiwe. Atangira kubabwiza ukuri n'ibya nyabyo. Ayşe Atangira kubabwiza ukuri, nagonze imbwa. o sokak köpeğini kurtarmak için öyle bir Ayisha kubera ko agerageza kuba yafasha kiriya gice cyose kiri mu muhanda, ikintu cyose kiri hafi yiwe agira impuhwe, mücadele verdi ki aza aje gutabara iyo mbwa ngonze nawe atazi nyirayo. ne Icyo gihe merhametine aşık. byatumye nkunda ubugwaneza bwa Ayisha, nkunda impuhwe ziwe, nkunda n'impuhwe za kimuntu agira. Bose barabyumva. Evet, Ayşe'nin senin de dediğin gibi böyle kocaman büyük bir ailesi yok. Kuko uravugisha ukuri, kuko Ayisha ntabwo afite umuryango. Gariban. Ari wenyine n'imfubyi. Çocukken kaybetti. Nta babyeyi, Ama nta bavandimwe. ne yaşarsa yaşasın ayakları üstünde durmayı başarmış. Ahagaze ku birenge by'iwe ari umwe. İkna etmeden tek başına tırnaklarıyla gelmiş bugüne. Ben işte Ayşe'nin bu gücüne aşık Rero naje gukura ubushake gukunda ubushake bw'uyu mukobwa oldum. Ayisha, uburyo akora wenyine kandi akagera kuri byinshi. Bütün anne. Mama, Ben Ayşe uyu mukobwa tür yaptığı naje gukoropana nawe muri kantine yakoragamo, nanjye ndatorushanya nurushanya nawe, nanjye nabaye umuseriveri kubera Ayisha. mutluydu. Turasukurana. Bu mutluluğuna aşık oldum. Uzi ukuntu byari byiza mama, byari bishimishije mama, byari agatangaza. Uzi umunsi ibintu byatubayeho? Araba durdu bir an. Twatwaye imodoka igera irahagarara. Üstüne yağmur ya. Maze imvura iragwa. Ben arabada söyle Imvura imaze kugwa, konaktan birileri gelsin al. maze arambwira ngo dusohoke hanze tujye kunyagirwa. O çıktı. Ariko we yasohotse imbere yanjye, Keyfini çıkarmaya. ubona ko yishimiye uburyo imvura iri kugwa, İşte onun ajya kwinyagiza. aşık oldum anne. Nkunda uburyo uyu mukobwa agaragaza ibyumviro kandi akishima ko nta kintu kimubangamiye. Sine, Ni mwiza, temizliğine amaso ye ni meza. Dore sasa kurana uko batera imitoma, Handi akababara. önemlisi de Ferit, Kandi akababara. Değil. Icy'ingenzi cyane ni uko mukunda. Ferit'i Ni mu rukundo rwanjye, mu rukundo na Ayisha. ne düşünürseniz Icyo cy'ingenzi, ne yaşarsanız yaşayın ne ese wabyizera mama? Ben- Ndagira ngo ubyizere, uku ni ukuri, ntabwo ari imikino, nkunda Ayisha. Karabaye. Hey! Dore sasa, dore hano karaba nk'umusazi, dore ngo hano araye we data bambenze ku manywa y'ihangu. Byose ibyo avuze byose nta kinyoma kirimo, yavuze ukuri dada. Bu insana daha fazla ümit verme. Canlarını Wikwiririza ubusa wizera ko ngewe n'abariya bantu bashobora kuzabuza. yakma. Wiyababaza. Tele artık burada kapan. Reka byose birangire, reka kubarushya ubazana hakuno ubatera agahinda gusa. Ntabwo hagati yanjye na Ayisha ari imikino, ni ibyanyabyo. Aha reka twigendere da, tube twigendeye. Ya turi umugore ya basaba kudacika episode zikurikira. Bakunda cyane, murabizi. Ciao ciao, alright. Aya, bimeze bite rero? Hey! Alright, byifashe bite? Hey! Aha niho twatugeze, bimeze bite? Mukecuru ku ruhande, dore ingaragwa mu kantu babyita kugwa mu gakoma, kugwa mu gakoma katwigendere ta, ibintu byakomeye. Urebye nari ingore yagutera n'icupa, yagutera n'ivide. Birimira ibwatsi, igihe cyo gutaha, dore igihe cyo gutaha, nta no kuvugisha undi ta. Siz ne düşünürseniz düşünün. Ne yaşarsanız yaşayın. Wabyize utabyizera gusa. Ben Ayşe'ye aşığım. Ndi mu rukundo rwa Aisha. Aisha ni mu rukundo rwe, amukunda cyane. Arebuka amagambo mu kanya, umwanya muto cyane mfite, avuze ko akunda Aisha. Nta kindi cyaba ku ruhande. Finiti avuze amagambo akomeye imbere ya famiye, imbere y'umuryango we. Gusa ku ruhande yitonze kuvuga amagambo yamukomye shaho, nawe yabuze icyo avuga. Dore isoni nubwo yagize isoni, amagambo umusore avuze kandi akuye ku mutima, byanga byakunda uvuga amagambo akomeye uba ubyumva. Dore sasa umukobwa disi intoki zoyorohereye, apana igikorwa kigukora kugira ngo kiraterura sha, kugira ngo giterure ibyuma. Hihi. Kugira ngo giterure ibyuma, kagira ngo gikina boxing sha. Dore umukobwa intoki ziwe, urumva sasa ku ruhande handi nyirangaragetete handi yacomotse, ntabwo azi ko gucomoka hakuno urukundo rwatangiye kwiyongera hagati ya Firiti na Aisha. Urabona ko batangiye kurebana gwe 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 gwe, kinjiye kinjiye baka kanya ni umugore n'umugabo. Benim biraz başım ağrıyor da Ndumva niko abara umutwe. biraz dinlen. Reka mbe ngiye kwiruhukira, kagize isoni jawe, amagambo yavuze yagateye isoni disi nakereta Tabii ne? ka nyiragasuki. Neden olmasın? Kubera iki icyo cyatumye cya Sabah alayım o zaman. Niba ufite kuruhuka, reka tujye gufata akayaga, tujye kuruhuka. Bir sabah oldu. Sen bilirsin. Ah, nawe urabizi sibyo? Urabizi kandi. Kalı değil mi? Amagambo yavuze akakubabaza, oya. Ben evcilik oyunu. Nyine wampa ubizi ko mariage yacu ari imikino. Zek. Sasaga mfite ubwoba, ndabona filime ziragwira iyo nisanzure shaho mu buzima. Iyi filime ni amateka, sinzayibagirwa. Ben de biraz hava alayım. Ah, niba ufite akabazo twajya gufata akayagara, hari ikibazo? Çok hızlı bir sabah oldu. Ah, niba Sen bilirsin. Nawe urabizi. Saza ku ruhande kambaje kumva ko umusore bisa nkaho agakunda ahari. Anneme canın sıkıldı değil mi? Ah, mama, hari amagambo yavuze ko kubabaza? Ha, hari amagambo yavuze ko kubabaza? Yo. Oya, oya. Bizimki zaten ev Subize ko turi mu mikino ya mariage yacu ni koco na ni mariage ya fake. bitecek. Mu mezi 6 nyine turaza kurangizanya nyine, sibyo? Subizi. Aynen öyle. Ndabizi nyine turaza kurangizanya. Ben tabii az önce öyle aşağıda aşk dolu cümleler kurdum ama Cyangwa bitewe n'amagambo munsi ku bijyanye na Aisha. bunlar diye yaptım. Ah, Değil mi sence? ah, birasa nkaho wabyizeye. İnandırıcıydı Ndi kubishidikanya ko wagira ngo nibyo. bence. Si ko bivuze, nanjye nkamera nk'umusazi, numvaga ari byo. Yani. Oldu. Urankanze nanjye. Ah, nta kibazo, kivuze amagambo akomeye aho tubita imitoma, turi ngaramukuraho. O zaman ben gidip Turi ngaramukuraho, icyo bita kumukuraho. bir şey olursa ararsın. Ah, uruhuke neza ya, nihagira ikintu ushaka kumpamagare, dore ngaramukuraho. Ayiwe yo, dore intoki mama shenge, bombi ni abantu bari mu cyumba kimwe bakoze mariage kuca. Ayiwe, angozeho, oh, ngukozeho mama yake, ngukoze ngukozeho kara tayi. Ah, nihagira ikintu kiri bumpamagare. Oh, angozeho ako mana we, yo ni bogari yo kinkozeho. Ayiwe data we, dore ngo umutima ubwo gutangira gutera, bisa nkaho atangiye kwiyumvamo umusore, kandi babitangiye ari imikino, ari mariage ya koci ya fake, kuko bisa nkaho amagambo akomye amukomye yo. Nuko bitangira ngo abandi babarira, abandi baseka. Bwatinze kuri rugero kuri handi do mu gutaha. Bana bak Hande. Mwana wanjye reba hano. Kızım biz Reka birahagije. rezil edeceksin sen ha. Reka niryo tuzaguma duseba. Unutacaksın Ferit. Reka kiriya gisore bita Fritz ukibagirwe Fritz. Hande. Madamu, reka winkangira umwana. Hepsini bunlara. Ibi byose ni amakosa yawe. Ne kadar çağırıp önümüze oldu. Mwana wanjye, urumva wambona ngo badutumiye ni ukujya guca bari, urumva narakajije ngiye muteye. Sinirimi bozma. Ntuzongere gutuma nakarari, urabona ibintu wakoze. Şey benim yüzümden. Uzane, ni gute? Ben her şey... Byose ari amakosa yanjye gute? Ni gute ari amakosa yanjye? Başım çatlıyor zaten. Yihorere, murakaza murakaza. Kızım, bana bir kahve yap ne Mufata. olursun şu övme. Nawe nahariya agacaye muri Frida. Beni zapt etmek artık çok zor. Bunlar için Ibi ni ibintu bakomeye kugira ngo muri make umuntu aguhagarike. çıkartacak. Wowe ibintu uri gukora ni ibiki? Ni ukugeza ngo turakaza gusa watuje. Hepimiz aynı taraftayız. Ariko twembi turi ku ruhande rumwe. Görmüyor musun nasıl didindiğimizi çırpın. Ese ntabwo wibona ko ugeze ufasha famille yacu? Sallıyoruz az. Ntabwo ugerageza gufasha famille yacu, ahubwo uri kuyirimbura. Kızı sevmiş. Niba muri make Friti yarakunze umukobwa, yaramukunze, reka umwana. Sonra ne Hüseyin? Urumva, reka umwana, reka gutuma ashidikanya. Niye anlamak istemiyorsun? Ferit bu Kuki mutanyumva? diyorum sana. Friti yavuze ko akunda umukobwa, akunda Ayisha. Gözü kör derler ya. Urukundo urabizi, ni impumyi, niko bavuze. Yüreğiyle hareket Uri kwitwara nkaho utabizi, urukundo ni impumyi. Evet, aşkın gözü kör Urukundo ni impumyi koko. derler. Urukundo ni impumyi. Sınanma. Uri mukuri koko. Ferit şimdi görmüyor Friti niba adashobora kuba yabona urukundo rwaramugize impumyi, ama görecek. twe nk'ababyeyi tugomba kumurebera, tugomba kuba twamenya ibijya mbere. Bunu görecek, kızı getirdiği gibi gelip Uriya mukobwa ngo baguma muri iyi nyubako, bazamo handi ha filime iri aho. Umugore narashatse cyangwa narashatswe? Ayoyoyo, ninjye narashatswe, narashatse. Umugabo uri hakuno jaho ntibwatinze, tugaruke sasa ku ruhande aho sasa handi ari handi. Erega aragenda, ababyeyi bacomotse barangaye, agenda bacomotse batazi niyo agenda, arabacunga. Dore ngo arendereye ahandi, dore ngo sasa arendereye nk'uwo uwumamagaye aya masaha ninde? Mfashe telefone mvugiraho, bwatinze. Çiftliğe geçiyorum. Ubu aka kanya ngiye mu ifamu. Hemen gel, bekliyorum seni. Ndagutegereje kadure mu ifamu. Hari uwo yahamagaye ati ndagutegereje mu ifamu y'amafarashi. Karabaye, reka duhurireyo. Hari uwo ahamagaye, kandi iyo famu ibakwande ibakwande? Kan bunu biliyorum. Hasi ifamu ari ngo bagiye guhuriramo irimo ka Ayisha. Ndabizi uramufuhira, bagiye kwisura amafarashi. Korkuyorsun. Ndabizi umunsi umwe Firiti nzamukujyana kure yawe. Önce aşık çifti oynuyoruz. Yani Kuko turi gukina agakino tumeze nk'ikupure, nk'aho dukundana. bilmiyorum. Ntabwo nzi ukuntu bizarangiranye na Firiti, nzamukujyana tu. Ben hiç aşık olmadım, biliyor musun? Uzi ko mu buzima bwanjye ntarigera nkundaho umuntu? Ngo iki farasha yakono tu? Söz veriyorum. Ndagusezeranyije. Hiçbir şekilde Ferit'le aranıza girmeyeceğim. Anlaştık mı? Muri make meze nk'aho ndi hagati yawe na Firiti. Al Dore ngufitiye imana. bakalım bu da. Ndabizi umunsi muzankunda nk'uko ukunda Firiti. Akira hakuno karoti wambaye sana ni pekenye sana pekenye. Aferin. Ntakunda izi, kararyoshye. Seninle çok iyi anlaştık. Ngakunda inyamaswa, ngakunda udusimba, inka biriya makunda imbwa cyane, inka biriya muyikunda imbwa cyane. Ntibwatinze sasa ku ruhande hari utwaye imodoka hafi no kuyisasa imodoka sinamukure. Dore ngarayikaraga icyuma cy'umuzungu. Ah! Dore ngarakaraga umukobwa ni inshinzi we, dore icyuma arakaraga we, nta bintu byinshi. Imodoka yifungira hakurya, ni mu ifamu. Hari indi yaje akimara kuhagera ku ruhande, ni mu ifamu y'amafarashi, kandi twabasha kubona ko na Aisha nawe ni hari undi yahamagaye aramubwira ati ni mu ifamu, nagira ngo duhure ya. Kumbe sasa ku ruhande hari imodoka yindi y'umweru ije ikurikiye. Ku rundi ruhande sasa turimo na Amara araturukayo, kugira ngo bombi uko ari batatu bombi imbwa barahurirayo. Kuki wamamagaye aho turyo sasa kwa Defrite? Demiş telefonda konuşamıyorum. Ni ikihe kintu gitumye amagara utambwiye kuri telefone ukamamagara ku ruhande? Bimeze bite? Konuşacak bir şeyim kalmadı. Nta kintu mfite cy'uba navugana nawe. Hey! Arasatira, bombi barakuranye ni batatu, ari inshuti magara. Uri hagaze hakurya ni cya Amani Kabutera. Anlat. Mubwire. O gün aslında orada neler olduğunu anlat Ferit'e hem. Bwira Frit ibyabaye byose wa munsi. Sen niye anlatmıyorsun? Ni iki namubwira? Sana. Yaman. Mubwire Amani. Abrama. Gerageza udatuma ngo ikintu kidasanzwe mubwiye Amani. Bwira Frit ibyabaye uriya munsi byose, mubwire ukuri. Ben göreceğimi gördüm. Byose narabyiboneye, nta mpamvu kugira ngo abimbwire. Anlatacak sana. Reka kubwire wowe tugende. Kendin temizleyecek. Mubwire. Anlatacaksın her şeyi. Mubwire kila kitu cyose cyabaye wa munsi. Sıkıştırdığını. Mubwire uburyo byose bipanze ukamatiriza kugira ngo usame. Yalvardığımı hatta söyleyeceksin. Byose bimubwire ukuntu wari wabipanze kari agatego wanayemo. Nasıl? Bimubwire Amani. Benimle anlatacak. Bekle. Hindiraho gato, agiye kukubwira. Her şeyi sen anlatacaksın. Ugomba kumubwira Amani, ufite kubwira sasa ku ruhande ukabwira Benim Ferit. onu öptüğünü anlatacak. Mubwira uburyo wansomye ku gato. Ya- Ntabwo nzongera kuba nagusoma ku gato niba ufite ikibazo ukanigendera. Ntabwo nzongera kugusoma ku gato Amani. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Niye geldiysem Ndibaza impamvu naje hakuno. buraya. Ko bwaje mu isakoshi akuramo imbunda arasa mu kirere. Ha, karabaye sasa, bombi barahindukira. Handi nawe ari hafi mu ifamu, na handi nawe ari muri iryo famu yumva isasu iravuze hanze. Hanze urakora ibiki? Sen. Urakora iki? Shimu hasi dore ngo sasa ndaritunga imbunda, dore ngo hano aritunga imbunda, filimi bayicori karabaye sinzi. Bir yere gitmiyorsun. Ntunyegere. Konuşacak o. Ndagira ngo sasa Kusila. Amani akubwire, arambwira humura. Tamam, lütfen. Banza ushire imbunda hasi arambwira. Yaksın. Amani mubwire bwaragiye urasa. Her şeyi. Kızım gel beni vur tamam. Aba ari njyewe urasa, ndasa njyewe. Funga ikinwa nawe Amani. Amani funga umunwa. Anne. Aba ari njyewe urasa Handi. Bak kendimi öldüreceğim. Ngiye kwica, ntabwo nashobora kubona gufite, ntabwo nashobora kubona ku birenge byanjye. Silah. Iri basi ndakwinginze amashuri imbunda hasi. Anlat gerçeği. Mubwira ukuri. Anlat beni nasıl? Yuko wansomye ku gahato, yuko wansomye ku gahato, bwaba ari njyewe urasa Amani vuga Handi. Sakin ol lütfen. Reba mu maso basi bibikora. Konuşmak gerçekten. Natakubwira ndirasa. Vururum kendimi. Ndirasa natakubwira ukuri. Konuşacak. Amani vuga. Bırakamazsınız. Amani vuga. Hadi. Bırakamazsınız. Anne. Handi, Handi. Hadi. Ndetse ku ruhande Yaman. yahoze amukunda cyane. Anne bana. Amani reba mu maso yanjye, yize ku ruhande Firiti yahoze ari umukunzi barakuranye, ntabwo yakwifuza kubona amaraso yiwe ameneka. Bana bak. Reba mu maso yanjye anabaka. Sakin ol. Tuza sakino ko gaseka modisa akunda Firiti. Handi, Handi arasatira Handi. Bana bak. Reba mu maso yanjye, reba mu maso ya Firiti, reba mu maso yiwe nshaka kwirasa basi ndeba. İndir şu silahı. Mpereza iyo mbunda ndakwinginze, niyo mbunda ko gaseka modisa akunda Firiti, amukunda cyane. Ndarengana, nakoze ndabizi. İndir şu silahı. Bwashira imbunda hasi. Sonra konuşalım. Ibyo turabivugana mu nyuma, turabiganira mu nyuma, ndakwinginze basi mbabarira. Sasa ku ruhande ikigo kirakurikira ibya Mani Mani arareba. Hadi. Ndakwinginze shira imbunda hasi, ndakwinginze bikore hadi lutfan. Sawa, nta kibazo tama, nta kibazo tama. Ben seni çok seviyorum. Kandi ndagukunda cyane. Ha ha ha. Ferit ne gördüysen o. Ibi byose n'ubundi uri uruhirizo ubusa, n'ubundi byose ni kimwe, n'ubundi Firiti yaratubonye, Firiti yaratubonye. Amani yakurasa, Amani kumbe isasu ryaraswase, dore ngo rirasa rirafata Aisha, isasu ryaraswase rirasa inzirakarengane. Sasa twande n'utazi ibijya dore umuriro w'isasu bimeze bite? Hey! Isasu rifata Aisha, karabaye sinzi, dore ngo isasu rirafata Aisha, karabaye mwabantu mwe, karabaye sinzi. Ha hey! Ajya kure bibaye, ajya kure bibaye, Aisha ari hasi, Aisha ararashwe, Aisha yarashwe mu mutima ahantu habi hariya ntabwo wabaho, Aisha ararashwe. Hey! Kandi amurashe agiye kurasa Amani, dore ngo ararasa sasa ku ruhande Aisha handi, dore ngo ararasa Aisha, karabaye sinzi, umwuka ni nabo. Hey! Mbasaba kudacikwa episode zikurikira, mbakunda cyane murabizi, isongo nakurinde. Mbibutsa ko wakunze filime zacu duhamagara kuri 07809778. Iyi niyo episode ya nyuma ku bantu bafite imirimo mu mufuka. Reka mbakatire n'ubundi namwe mwarankatiye, reka mbasiramure. Ba nyiri filime badashaka gutanga kugira ngo tumuze ku ruhande, mwifatanye natwe tubone filime umunsi ku wundi. Iyi niyo episode ya nyuma. Ushaka kugira ngo dukomezanye iyi filime, umenye ibijya mbere. Ese koko Aisha arapfuye cyangwa ni muzima? Ese Andi bizagenda bite ya? Ese Ferit bizamugendekera bite? Wowe duhamagare kuri 0780978439, tubashe gukomezanya iyi filime, tuyisuzanye bimeze bite. Ciao ciao rero.